Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Imana ishimwe tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ryayo umwanya mwiza nkuko tubimenyereye kandi nkuko tubikunda ni umwanya Imana ibiduhaye kugira ngo twumve icyo itubwira dushimye Imana rero kuturinda kutugeza amagingo aya niyo yabikoze niyo yaturinze ubuhamya bwa bufatika bw'ibyo yakoze Imana ishimwe mwakoze rero kuza mu nzu y'Imana reka twumve icyo Imana itubwira mu magambo atari menshi cyane nabwo ndi butinde ariko byanze bikunze Imana igufitiye message ishaka kukugezaho imbere yo gusoma ijambo ry'Imana rero nahawe kuganira namwe reka tubanze dusenge Mana turagushimye kuba umwanya mwiza utugejejemo ni umwanya w'ijambo ryawe mwami ni umwanya dukunda ni umwanya twubaha ijambo ryawe turarikunda kandi turaryubaha ryabayeho tutarabaho kandi rikora imirimo itangaje na n'uyu munsi riracyayikora ubwo rero duciye bugufi kugira ngo twumve icyo tubwira mana nanjye ugiye kugabura ibyawe nciye bugufi ndiyoroheje cyane ntaba ari njye ahubwo izina ryawe mwami ariryo rishyirwa hejuru reka imitima yacu turize imbere yawe ubushake bwawe bwo bukoreka mana ngaho vuga natwe twumve kandi nitwumva twumvire kugira ngo tubashe kuguhesha icyubahiro urakoze rero ngaho abumva ijambo n'abazaryumva nyuma bose bafashwe naryo kandi icyubahiro kikugarukire byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen ijambo ry'Imana nahawe rero turarisoma mu Baroma Abaroma igice cya 13 duhere ku murongo wa 11 tugeza ku wa 14 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo kuba maso nuko mujye mugenza mutyo kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye rwose dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye ijoro rirakuze urenda gucya nuko twiyambura imirimo y'umwijima twambara intwaro z'umucyo tugendane ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo tutagira ibiganiro bibi tudasinda tudasambana tudakora iby'isoni nke tudatongana kandi tutagira ishyari ahubwo mwambara umwami Yesu Kristo kandi ntimuhe urwaho imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza iri ni ijambo ry'Imana iri ni ijambo ry'Imana ryanditswe na Pawulo umugaragu w'Imana Pawulo yandikira Abaroma abahugura Pawulo muramuzi ko yabaye umugabo w'intangarugero mu gukorera Imana Pawulo yaritanze Pawulo ubuzima bwe bwose amaze guhinduka amaze guhura na Yesu ubwo yajyaga i Damasiko nyine kwica abakristo yitwa Sawuli Yesu akamutungura akamubonekera agahindurirwa izina aho kwitwa Sawuli akitwa Pawulo akimara guhinduka rero yakoze iby'ubutwari ubuzima bwe bwose yabweguriye gukorera Imana abikora neza yambaye imbaraga z'Imana kandi yambaye umwuka w'Imana abikora neza akorera Imana mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye nkuko yakundaga kubivuga nkuko yakundaga kuhuguza abantu abwira ba Timoteyo ati mujye mukorera Imana mu gihe gikwiye n'ikidakwiriye iyo nibyo bikwiye gukorera Imana mu gihe gikwiye n'ikidakwiriye mu gihe ibintu bimeze neza no mu gihe ibintu bitameze neza mu gihe uri kwemerwa no mu gihe utari kwemerwa mu gihe uri kurengana mu gihe ufite ibibazo mu gihe ukennye mu gihe hari ibyo ubona bitagiye nabwo ugomba gukorera Imana kuko uri mu muhamagaro Pawulo yari mu muhamagaro hanyuma n'abari muri uwo muhamagaro akabagira inama ati igihe cyose mujye muguma mu muhamagaro Imana ishimwe aha rero ari kubahugura nyine ari kubabwira kuba maso ati nuko mujye mugenza mutyo impamvu yavuze ngo mujye mugenza mutyo nuko hari uruhare handitse ibyo gukundana
mutkubanze aheruguruha ku murongo wa 8 haranditse ibyo gukundana ngo ntimukagira umwenda wose keretse gukundana kuko ukunda undi abashoje amategeko kuko ibi ngo ntugasambane ntukice ntukibe ntukivuze nayandi mategeko yose bihurira muri iri jambo ngo ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda ufite urukundo ntagirira mugenzi we nabi nicyo gituma urukundo ari rwo rusohoza amategeko eh aha dusomye rero ababwira ati nuko mujye mugenza mutyo mujye murangwa n'urukundo mujye mugenza mutyo kuko tuzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye ni ukuvuga ngo agakiza karatwegereye turi mu minsi y'imperuka uwo twizeye ari hafi bene data nimucike intege ntimurambirwe ntimudohoke agakiza kacu karatwegereye ibyo twizeye bigiye gusohora mani shimwe turi hafi bene data bimenyetso byaragaragaye ibitwereka ko turi mu minsi y'imperuka biraboneka twe gucogora rero tube maso ahubwo gakiza kacu karatwegereye mwene data gakiza kawe karatwegereye agakiza karakwegereye kandi ubyumve no mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'umwuka gakiza kawe karakwegereye ibyo wasengeye bigiye gusohora mani shimwe byo wizeye amasezerano yawe mwene data ari hafi gusohora guma mu mwanya mwiza aho Yesu yagusezeranije amasezerano aho yaguhereye azaba yuhagusanga bijya bibabaza cyane ye Yesu aje gusohoza amasezerano agasanga aho yagusize si ukiri byaba ari ikibazo gikomeye aho twaherewe amasezerano turamutse tuhavuye Yesu yaza gusohoza amasezerano agasanga ntitugihari byaba ari ikibazo Imana idufashe cyane tube maso kuko agakiza kacu karatwegereye kuruta ngo igihe cyose twizereye ni ijambo ridukangura ko tugomba kubishikamamo tukagumamo mu gakiza karatwegereye ngo ijoro rirakuze burenda gucya nuko twiyambura imirimo y'umwijima twambara intwaro z'umucyo mani shimwe twiyambura imirimo y'umwijima twambara intwaro z'umucyo tugendere mu mucyo nk'abamenye Kristo nk'abazi Yesu nk'abamwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu tugende nk'uko ashaka tugende nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira bene data kubera ko igihe kirasohoye tuve mu bintu by'umwijima n'ubuhanuzi butavangiye hari icyo Imana idushakaho ijambo ry'Imana ari kutubwira Imana itugirire neza ngo tugendane ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo tutagira ibiganiro bibi aha tumve cyane ibyo turi gusabwa tugendane ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo tutagira ibiganiro bibi tudasinda tudasambana tudakora iby'isoni nke tudatongana kandi tutagira ishyari ibintu bikomeye cyane ariko ni ijambo ry'Imana iri ni ijambo ry'Imana turi kuribwirwa tugenda n'ingeso nziza tutagira ibiganiro bibi mwene data ujye ugenzura ibiganiro byawe tudasinda usinzi buri mu buryo bwinshi hari abasinda nyine ibisindisha abasinda inzoga ibiyobyabwenge hari abasinda amagambo hari abasinda amaganya Imana idusobanurire tudasinda tudasambana busambanyi bwabaye bwinshi
murakabije mu gihe cya none, ariko ijambo ry'Imana ryongeye kubivugaho abantu bave mu busambanyi bw'ubwoko bwose. Iri jambo rirakomeye, tudakora iby'isoni nke. Abantu basigaye bakora iby'isoni nke, abantu bataye umuco, abantu babaye nk'abadatekereza neza, abantu bagakora ibintu ubona mu by'ukuri biteye isoni. Mani dutabare, tudatongana kandi tutagira ishyari. Abantu bagahora mu ntonganya zidashira, abantu bagahora batongana, ntabwo ari byiza. Abantu bakagira ishyari, umuntu akabaho ubuzima bwe bwose arangwa n'ishyari, ni bibi. Ijambo ry'Imana uyu munsi ryaje ritubwira kwihana, kuva mu bibi. Ijambo ry'Imana iyo rije tuba tugomba kuryakira. Abantu ntibagahore mu nyigisho gusa zo kwizeza abantu ibitangaza, zo kubabwira ko nabyo bijya bishika, cyokora arabasohorezwa amasezerano Imana yacu iracyakora, kuba yakubwira ibyiza izagukorera nta gitangaza kirimo. Ariko hari n'igihe ivuga ngo twihane, nabyo tujye tubyumva, ntitukishimire kumva ibyiza gusa nka ba bandi ngo mu minsi y'imperuka mu gihe cya nyuma ngo amatwi yabo azaba barya, ngo bashaka kumva ibibanezeza gusa badashaka kumva ukuri. Twe rero ntabwo ari aho duhagaze, ijambo ry'Imana uko rije niko tubyakira. Imana ishimwe. Niba rije ritubwira kwihana, nitwihane nyine. Niba rije ritubwira ko Imana isohoje amasezerano, ni byiza, irayasohoza, irabikora. Imana itugirire neza. Uko ijambo ry'Imana rije niko tubyakira. Uko ibiryo byatetswe tuba tugomba kubirya. Ijambo ry'Imana ni ibyo kurya. Imana ishimwe. Ngo ahubwo mwambare Umwami Yesu Kristo, kandi ntimuhe urwaye imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza. Imibiri yacu ni insengero z'Imana, nta mpamvu yo kuyireka rero ngo ikore ibyo yifuza. Oya, imibiri yacu tugomba kuyitegeka igakorera Imana, tukubaha Imana muri byose. Imana ishimwe. Bene Data, ni ijambo ry'Imana ridukangurira kwihana, ni ijambo ry'Imana ritwereka uko tugomba kuba maso, kubera ko turi mu minsi ya nyuma, turi mu minsi igoye, tugeze mu bihe bibi. Niyo mpamvu rero tugomba kuba maso, tukarangwa n'ingeso nziza za Gikristo. Imana ibahe umugisha kubwo kumva ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ryiza, iyo turyumviye duhabwa umugisha, iyo turyumviye tubaho neza. Iri jambo ridufasha kubaho neza, kubera ko ibyo ritubwiriza ni byiza, ni bituganisha heza, kandi nta mategeko abihana. Bene Data, kuva mu byaha, kwihana, gukora neza, kuba umunyangeso nziza, ibyo nta mategeko abihana, ahubwo bituma tubaho neza, tukabana n'abandi amahoro. Ijambo ry'Imana yavuga ngo mu rwawe ruhande ugerageze kubana n'abantu bose amahoro. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Mana, turagushimye kubw'ijambo ryawe ryiza. Iri ni ijambo rituburiye, itweretse ko tugomba kuba maso, tukirinda, kubera ko ibihe tugezemo birakomeye. Mana, twambike imbaraga, zo gukora ubushake bwawe, twambike imbaraga zo kumvira ijambo ryawe Mana, kugira ngo tuve mu bidafite umumaro, ahubwo tugendere mu mucyo, w'ijambo ryawe. Urakoze rero abumva ijambo ryawe bafashwe naryo, abazaryumva nyuma nabo rizabafashe, kandi icyubahiro cye kibe icyaha iteka ryose. Yose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Yesu niwe shuri.